Mu karere ka Gatsibo, umujyi wa Kabarore, mu masaha ya mu gitondo umuntu ahise apfa adasambye. Mu gitondo cy'uyu munsi ku wa gatatu, tariki 23 z'ukwezi kwa munane, umwaka wa 2023, ni Kabasi TV Show ikugezaho amakuru nk'ibisanzwe. Wahisemo neza. Reba, kuva hano uri umunyamakuru ufite amaso urareba, niyo imufatiye hano igashikira haruguru. Uwo mushoferi yagendaga, ni indege yatwaraga. Ahubwo niba abapolisi ari bagenzi babo, nabo bazahanwa. Ibi bintu ntabwo bibaho. Wo nawe reba hariya, itegereze kuva hariya. Wowe nawe uzi imodoka, fata ugonga umuntu metero 2, 3, 4, 5, 6, ukurura umuntu, wowe ntabwo wahagarara. Ni umugome, ndabivuze, ni umugome, bakurikiranwa. Ubutabazi bukaba bwahagereye mu gihe, bakabasha kuzinga nyakwigendera, bakamwerekeza mu bitaro bya Kiziguro. Ni ukuvuga ngo abanyamagare baturukaga muri aka gahanda ka ruguru, bari abanyamagare babiri nk'uko bari kubikubwira. Imodoka ituruka muri Nyagatare, bakase binjira mu muhanda. Urumva binjiye mu muhanda batanzemo iki imodoka. Umunyemodoka, kuko nawe yari afite akavuduko, nibwo yahise afata umuntu wari uhetse ibitoki amuturutse inyuma, aho atagabanyije kubw'impanuka asa nk'aho abonye akoze, aramukurura. Urabona nimba umuntu amuvanye hano akamugeza hariya, harimo iki? Harimo n'akarengane no kubikorera nkana. Ni uko nguko umunyemodoka, ariko ntabwo umuntu yatinya kuvuga ko ari we munyamakosa, kuko ntabwo wagonga umuntu umuturutse inyuma kandi yakwinjiranye mu muhanda. None se amategeko y'umuhanda, bakureho amategeko y'umuhanda, tujye dukoresha umuhanda uko tubishaka, kuko ubwo nta mategeko y'umuhanda yaba ariho. Umuntu agutanze mu muhanda, wowe uhise umwinjira. Umwinjiye gute se kandi umuturutse inyuma? Kuki udahagaze se kandi ugeze mu muhanda mo hagati? Ako ni akarengane. Ushingiye ukuntu yamukuruye n'aho yamugejeje, aho yamugongeye n'aho yamugejeje, upimye metero wasanga umushoferi yashakaga kugira ngo aburane n'intumbi. Ari nyene Victoria. Uriya mugenzi ni umwana wawe? Ndi nyina wabo. Uri nyina wabo? Mwari muturanye? Batuye simwe, twe dutuye ku mudugudu wa Ngarama. Uri nyina wabo? Uva inda imwe na nyina? Oya. Ihangane, bibaho. Amuturutse inyuma aramwurira, hanyuma ibitoki bihita biva ku igare, aramukururana n'igare, amusigamo nyine hariya, arakomeza noneho ahagarara hirya, aramurenga, ahise apfa. Nta nubwo yigeze yinyeganyeza twarebaga. Yamugonga wenda nyine agahita ahagarara aho yari amugongeye, ntakomeze, kuko byagaragara ko yari afite umuvuduko mwinshi. Guhagarara byanze, arakomeza aramukururanga. Ni ukutuvugira nyine bakajya bagenda bagabanyije umuvuduko, bakajya bagenda ku muvuduko mukeya. Kurikirana Kabasi TV Show, kora subscribe ndetse share. Ni Setirenzo kuri Kabasi TV Show.